ijuru n'isi baruririmbo yagashoka bagereranywa wanyweye icyuma ndetse ritabi uwasizira neza ndagukunda cyane ikintu wisaniye urumva nta kibazo ni ukugenda ugateka ntazo ngasanga ibijumba nkuko mvuye aho se ibijumba ejo nta nyama naguze inyama se kuziba zijya amajoranga amajoranga njya kugutekera umugore wanjye n'abana njya kugutekera ibijumba mutware mwiza urasanga ndakugurira n'avoka rwose ahubwo nasomyeho ntabwo nasomaho ntateka bigapfuka ntabwo nasomyeho oya njye utayeze none nasomyeho niko ntanasomyeho ubasha wipfa yego kabegekewe muraho neza uracyabaho muha reka munyuzeho numva usigaye warabaye Silivani turaherukanye se ubu Silivani yagiye za mumugi muntu inzoga irongoza ariko inzoga irongoza umuntu rero kuri buzima bwe urindagira oye uri kuntuka ngo ndarindagira ntabwo mwana we shawu twanywanye na so dusomana intonto dusomana poyo na kamara none wowe ngo nararindagiye mwa aho bantu rwose nawe wumva nk'ububwire mwa na Bibiliya bisobanura ati umva soma se akira so ntabwo wizobe umva cyangwa Bibiliya isobanura mwa Bibiliya iragira iti kuko inzoga ari bwo bwenge kandi kujya mu bijyana niko kujijuka aho byanditse muri Yobu 4:10 wowe wasomye cyane utawinza amasha wowe ntazo kujya uzabasomure umva nizubura cyagusomera kugira ngo imirongo ariko wose umva ngo arahanditse ariko kunyabe mu Rwanda sambi umurongo wa mbere ndoga n'inzira kubaganisha kuko nazo ntabwo numva ngo ese kuri kumva ubwawe mutari kugira ngo nahoye nihuta umudamu wanjye yatetse byanahiye reka nihute ubwo tuzahure ejo uzanye iyo ngirwa Bibiliya yawe nuzane iyo ngirwa Bibiliya yawe nta kibazo nugira amahirwe ugasanga ntisomeye agacupa tuzaba twumva ibiri muri ibyo Bibiliya wowe nzagusengera mu izina rya Yesu agenda uzasengera na bene wacu ndatahiye ntari filimi umva shaka so nzakwishyura ejo icupa urwaye ntahana nta mafaranga nifitiye dore ko abo batagira turongeye turahuye agapfusha rukaba ndagapfushe ikote ryanjye sha ndongeye ndakubonye rero umva shamwa ejo ne nakubwiye ngo nzazana Bibiliya se ko mbona n'uruhu witwaje ibitabo nk'ibyakora ngomba kukubwiza ugafata ugomba kumbwiriza wicare hariya nkwereke oya ntacyo ngeze gusoma intuntu wahoze umbwira yuko ugomba kugira nyankakuko umunsi naje wajuje nanjye wari usanzwe mvuye kwa Gasongo gufata kamwe oya ntaye kumva iyo mirongo rwose ndayifite myinshi oya sha dore ndi gusoma intuntu dushake ahantu duca akabogi nkubwiro nawe umbwire dore so yarambariraga nawe umbarire
oye saje mu mateme Nawe gira ikiba utagwase saje mu mateme wacana nta mwana wereka ngo nakubwiye ko yobu yabyanditse ati inzoga nibwo bwenge ibyana ni ukujijuka wowe nta makuru ufite kuri bibiliya ndayizi neza dore izo mwazisomye Yesu ataravuga yesu si ubundi yarahari Yesu arumva babeshya ngo akira asoma aho ngaho ahaha uretse amagana isomero utarantera umwaka ibintu by'ibitabo Imana ntabwo itera umwaka n'ishuri nararitorotse njye ntabwo nigeze niga ku bwaseranye yewe niho ubwenge bwari ngaho rero ntabwo musomera kugira ngo utagira ngo ibyo nkubwira ndimo ndahiye harya ngo insomehe soma zarambe ngufashe oya mwa oya ntacyo kuri uyu murongo dore aha ngaha umva nkubwire reka nsome nawe akiri usome wumve ko hari ikivamo nanjye nsome usomesha ucurure dore naso ntabwo ari imbwa sha wumva soma dore harya ngo wambwiye ngo muri hehe ngubu nimbisoma noneho ariko manza numve oyumva sha wa mwana utazaba imbwa dore ko hano harya wambwiye ngo muri izo karitsiye bari gusoma ni ugusoma ngo inzoga wa mukenya ariha abakirisitu tubayeho nabi ikintu basomamo n'icyaka kiranyishyira nahere nanjye no gusoma ibitabo nyuma yambwiye muri iyo mirongo umva nta kintu ndi gutoramo mba ndoga rwaje kare umva sha umva fata ibitabo byawe dore ko cyabaye kiranywa nk'ikitatekereza dore ko umva fata ibyawe umva wa mwana nawanye naso ntabwo waza kungiraho ibingibi ibumbereza ngo ni za mabibiriya umva wa mwana w'imbere nahere ndasoma agacupa umva waryohewe se ushaka kujya mu rugo rwawe umva kandi umfasha oya niba waryohewe dore so twarakinanaga bakaduhemba amapera ndi kapiteni ja umva nkubwira ngwino tujye kwa Gasongo bakongereremo irindi niba wumva ufite icyaka dore ko cyabaye tubundi wajya ngahisha aranditswe ngo tujye twinywera kubera umva yatunaniye umva ngwino tujye kwa Gasongo cyangwa tumuhamagara tuzane we Gasongo dore ntabwo turajya kuresha hari kuzanira urisome dore n'ubundi nta munsi waruka naho si ibyo ngirwa ngo ni ibitabo biherukamo kera ntabwo umva we Gasongo zana irindi cupa mwa izane ry'agashinguracumu dore yego shatu gusa nkasoma nkwavurisha hanyuma y'iki gisaza nacyo umva hanyuma iri somero nawe ugende wiranga iyo ngiyo dore uko ihindukira agenda mva mu maso mubanze munyishyura oya amafaranga ntiza cya gitabo inzoga rero umwanzi imbere nayo uzayishyira ku ideni urwarwa oya ariko biturwa urasomye icupa n'icyata ni umunyishyure shurura mwana ntabwo nigeze nsoma nayo telefone nkayo ngiye munyishyure umva mva imbere kavura umuheto nzabanyaguha oya jyana uno mufuniko genda nzabanyaguha ejo kavura umuheto genda se nyine mva imbere mva mu maso genda dore ko cyaba utayazana umva uzayahora rimwe yashyira ku ideni kiri kuvuga ngo ni mushyura buhoro ni mucyura buhoro umva rero nkubwire ndabona gatangiye kukugeramo nakugezeho rwose ureka nkubwire ibyo bitabo byawe uzagenda ukizwe nk'uko nakizwe kizasomwa na shantari wa mukobwa w'iwanjye sha umva sha kabegekewe ngwino dusindagire twitahire dore nisindagiriza ariko ntunyuze handi ku rusengero ntanyuzayo ubungubu dore nkubwire twigire iwanjye tube tugasoma